Hello, ndagusuhuje kandi nangwa akaze hano kuri online class 1 Kinyarwanda channel. Birashoboka ko iri tangazo warayibonye cyangwa se utararibonye, ivuga ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA kiramenyesha abantu bose ko amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye umwaka w'amashuri wa 2023-2024 azatangazwa kuwa gatanu ku tariki ya 15 Ugushyingo 2024. Ubwo ni tariki ya 15 ukwezi kwa 11 2024 saa 5 zuzuye mu gitondo. Ushobora kuba wararibonye cyangwa se utararibonye, ariko ejo niho bizaba amanota naho azatangazwa. Uyu munsi rero ngiye kukwereka ese uzabireba ute. Murabizi ko igihe kimwe amanota arasohoka abantu bakabura ukuntu bayabona, bakagenda kuyashaka ahantu mu marembo haba internet nyine, ariko nawe ugiye kureba ukuntu uzabyikorera. Niba uri mushasha kuri online class 1 Kinyarwanda, ndagira ngo ubanze ukore subscribe kandi kundogera, bibaye byiza wanasharinga iyi video kugira ngo abandi babone ese ni gute. Turaza rero dukirike kuri SDMS link iri hano muri description, uraza uyihabone, then birahita bifunguka uko. Murabona hano hari ordinary level, but aho hari advanced level, ama-TTC n'ama-TVET cyangwa se TSS. Ubundi numara gukanda kuri la link naguhaye muri description, ari uzana kanda hejo, birahita bifunguka gutya. Ubundi twe kubera dushaka kureba amanota ari advanced cyangwa se yaba senior 6, dukande aha. Akugira dukande kuri aka mbere, turaza dukande kuri aka kabiri. Bihite bifunguka uko. Nibimara gufunguka gutya, urabona hano enter the index number. Ni index number cyangwa se ya mibare wakoresheje uri gukora ikizame. Kuvuga ngo ni ya mibare irimo code y'imibare 3 bitewe na combination uri kwiga. Niba wiga meg ubwo ni meg mana e na g, niba wiga ubwubatsi ni mas mana a na sa. Iyo ni iyo mibare 3 nyine yandi iyo wakoresheje nyine urimo gukora ikizame. Numara gushyiraho index number n'iyo code n'iyo mibare yose, uramanuka hano hasi haranditse ngo national identity. Ni ukuvuga ngo ni nomero y'irangamuntu yawe, ni imibare 16. Numara gukanda hariya wuzuzemo imibare yawe yose neza, ubundi uhita ukanda hano handitse ngo get results. Ni ukuvuga ngo hano ubu usizemo ya index number yawe, ntabwo hari wahakanda ngo ugire icyo ubona, bitewe nuko link nubwo ihari ya SDMS ariko ntabwo baraploadingamo cyangwa se barashyiramo izo data, ahubwo data ziraba zigezemo neza saa 5 zuzuye ejo kuri tariki ya 15 kwa 11 2024. Ni ukuvuga uzaza ufata iyi link uyifungure, nashyize muri video description, then ukora ibyo maze kuvuga, ushyiremo index number, national identity, then numara kubishyiramo byombi uzukanda hano handitse ngo get results. Niba wakanze subscribe, ejo nza uploading indi video izahita ikugeraho, kubera ko nyine uyu munsi ugiye gukanda subscribe, ejo video izahita ikugeraho yo kureba neza ukuntu ra downloading results, ibintu byose mbese ukuntu birakugeraho na link yamaze gufunguka. Uyu munsi twarimo kwibutsa kubera ko ratangazo rimaze igihe. Murabona ko NESA yari pininze ni tariki 8, yarishyizeho tariki 8, ariko yarigize pinned kugira ngo rigaragare hejuru ku matangazo ari hejuru ku bintu bya NESA ribe riri imbere. Niba ugeze kuri NESA aba ari ryo ihita ubona, but niba wararibonye niba utararibonye sinzi, ariko ejo niho amanota azatangazwa. Thank you very much, thank you for watching kabisa. Kora subscribe, share and comment kugira ngo
video zijye zigera no ku bandi badateze gushakisha. Okay, murakoze cyane.